Kugeza ubu rero ibikorwa bimaze gukorwa ngira ngo duhereye ku bya mbere habayemo gahunda yo guhitamo abana bafite hagati y'imyaka 12 na 13 aba bana bakaba bazajya mu ishuri ry'umupira w'amaguru wa FC Bayern Munich Elite Academy ariyo ngira ngo turaza kugira umwanya wo kujya muri details cyangwa se kujya mu nyigo yayo uburyo byagiye bikorwa bikaba byarakozwe rero mu byiciro bibiri mu kwezi kwa Nzeri 2023 icyiciro cya mbere rero cyabanje kirimo abana bagera ku 745 bakaba baraturutse muri za academy 349 ziyandikishije muri abo bana rero bajya ku 745 hatoranyijwemo abana 100 muri abo bana 100 icyiciro cya kabiri noneho cyari cyo kuvanamo abana 100 hagatoranywamo abana bagera kuri 30 mu guhitamo rero bazitabira FC Bayern mu Budage nabwo harimo muri abo bana 745 hatoranyijwemo naho abana 100 nanone hakurwamo abana bagera ku 10 n'abandi 5 bazajya ku mugereka bashobora gusimbura uwagira ikibazo hagataho ntabwo twavuga ko byose byagenze neza wenda umuntu atagiye no ku mbogamizi twagiye duhura nazo ariko ibi byose turaza kugira umwanya wo kubiganira baraza kutugaragariza uburyo byakozwe cyane cyane ku ruhande rwa technique rwariyubowe na Ferwafa no ku rundi ruhande rwa Minisiteri hashyizweho amabwiriza ngenderwaho ariko hari byinshi byagiye bigaragara cyane cyane kubeshya imyaka y'abana byagiye bigaragara biboneka nabi habayeho no gukora igenzura na Minisiteri ya Siporo byagaragaye rero ko hafi 20% by'abana batoranijwe kujya mu ishuri ry'umupira w'amaguru ya FC Bayern Munich twasanze bararengeje imyaka ariko atari imyaka atari yo bari bagaragaje nkuko twese tubizi amasezerano ya Bayern twari bita kimubyenzirirwe zo kwa munani ku rwego rw'igihugu twese nubwo of course ari Minisiteri y'igihugu ishinzwe siporo n'abandi nka RDB bari barabitangiye amasezerano mbere yaho hose ariko biba ngombwa ko hari ibintu dukora vuba kugira ngo bimwe mu byo twagiye twiyemeza gukora muri aya masezerano bishyirwe mu bikorwa nuko rero mu federasiyo twatumiye na Minisiteri turabashimira cyane kujya mu bufatanye ku bikorwa bimwe yasabwe ubwo niho haza n'ikintu nyakubaha minisitiri yavuze ndi busobanure mu kanya cy'impamvu bamwe tutabafashe dukomeje gato ndabisobanura mu kanya iki rero ni ikiri muri ya mpamvu yatumye kuki yafashwe 50 hakinjira 30 ni ibibazo twasanze mu buryo bwo kugenzura imyirondoro y'abo bantu twabivuze ko ari 12 kugeza kuri 13 biyandikisha abana bose aba coach babandikishije ko bavutse 2010 na 2011 kuko niyo myaka yari yubahirizaga ya 2012 kwa generation yavutse muri 2010 na generation yavutse muri 2011 iyo urebye mu mwirondoro w'abakinnyi bose 3,405 ukarebamo 1,725 iyo myaka bose bagaragara ko ari imyaka bafite ariko tugiye kugenzura nk'uko nyakubahwa minisitiri yabivuze n'urwego rwa NIDA ndetse n'urwego rwa REG kuko mu Banyarwanda umwana atagira irangamuntu ubundi source ya mbere y'imyaka y'ukuri ni NIDA niyo mabwiriza ari iyo bibaye ngombwa ko umwana atandikishwe muri NIDA mu Rwanda hano source ya kabiri yo kwizera iba imyirondoro yo ku ishuri ureba muri za NESA na REG n'amadatabesi yabo bitewe n'aho umwana agenda yiga ibyo byose rero twasanze bihabaye usanga umwana bamwandikishije muri NIDA urugero ko yavutse 2007 coach yatubwiye ko yavutse 2011 regular iragaragaza ko yavutse 2007 so icyo twakoze rero ubu turanabivuga kugira ngo n'ababyeyi n'undi wese amenye impamvu aba bana batatoranyijwe nuko umwana wese bigaragara ko yasubutse ya mbere NIDA atuje ya myaka ya kabiri REB atayujuje kugeza ubu ntibyabatangaza ko twabonye n'abana bandikishijwe muri iki gihe cya competition uburyo umuntu kompetisiyo irimo kuba tariki 12 11 14 15 yewe na nyuma yaho ibintu bitangaje
hanyuma ya kompetisiyo bantu bamaze gutoranywa bari bakagenda bakanisha abana agahindura imyaka ariko cyiza kigo cya neza kirimo kubikora kandi nk'uko tubizi mu minsi iri imbere hazaba hindangamuntu no kwandikisha abana imyaka itanu ibyo ko amakosa nk'aya azagira akemuka uko izo nzego zibishinzwe zagenda zibikosora ariko turazishima cyane zabadufashije abana bujuje ibisabwa bishatse kuvuga ko urugero natanga umwana wari ufite imyaka cumi n'amezi ariko kuko dushaka abana b'imyaka cumi n'irindwi na cumi n'itatu twabaye ngombwa ko byanze bikuze tuba strict iyo jenerasiyo ko bidufata kuko imyaka twabonaga ari ubundi ariyo yatangiye na akademi bitewe n'icyo akademi basaba n'icyo bagomba gukora mu by'ukuri ibi nabivuga nk'umuntu wenda wabiyoboye ku rwego rw'igihugu twakoze selection mu buryo mpamya neza ko nta mwana waje muri selection ngo atoranywe atabikwiriye nyakubahwa minisitiri nyakubahwa bavuze icya funding ndumva tutagitindaho iyi akademi ko abantu bamwe baranabaza se niya Bayern n'iy'igihugu iyi akademi n'igihugu ni nacyo kizatanga amafaranga yo kwibeshaho ariko Bayern izaduha ubwo bumenyi bwayo bwa tekiniki ku bijyanye na akademi ndetse hari n'ibyo mu Rwanda ubwabwo ruzatanga ku bantu ba Bayern barimo kudufasha bijyanye no kubantu kwabo n'ibindi nk'ibyo ariko ni commitment y'igihugu njye numva dukwiye no kwishimira cyane abantu bari muri siporo kuba iki cyemezo cyafashwe n'u Rwanda uburyo natwe tubishimira nka federasiyo ndumva bagiye babisobanura ibya post Bayern turimo gutangira amalike nk'uko mwabyumvise n'urubyiruko uko nyakubahwa perezida bivuze iratangira mu kwa cumi gutangira ya under 20 ariko turimo no guprepara uburyo hazatangira na under 17 mu mwaka utaha so tujye gushyiraho infrastructure n'amakompetisiyo atuma aba bana bashobora kwisanga muri izo kompetisiyo zitandukanye ariko tunavuga ko hari n'izisanzwe nka interscolaire isanzwe ibaho kandi abana b'imyaka cyane cyane umwana w'umuhanga uri muri secondaire barayitabira n'ubundi uburyo nibwira ko tujye gukora uko dushoboye uburyo ikintu cyitwa amarushanwa kizazana ikibazo ikibuga cya PRC kicukire nk'uko ubivuga nibyo igihugu cya synthetic gikoreshwa n'amakipe yo mu cyiciro cya mbere menshi cyane hari abana benshi basabwa bahakorera ariko nk'uko mubizi iyi akademiyo amasaha nk'uko tubikora muziko cya kibuga twifatanya kugicunga n'ishuri rya PRC kicukire kigaya kigali amasaha tuzakenera nka yo kugikoresha baraza babwira amasaha niyo bazayaduha bityo abandi ba ni conform ku kindi gihe gisigaye ariko priorite twayihaye ya central murabizwamo abasaza bakinye bafite benshi n'amakipe y'abasaza ya veteran ishura ariko iyi centre yo izahabwa umwihariko iyi akademi izahabwa umwihariko kugira ngo ubone amasaha uvuze ko ikibuga kitameze neza kidakora si ntemera abantu ijana ku ijana ubundi ikibuga cya synthetique kimara imyaka igera ku icumi gikoresheje neza ibindi bifite kirashaje Kirashaje n'ikindi cyose iyo wafashe umwanya wo gukora maintenance ariyo dufatanya na FIFA bafite umukozi usanzwe ukora maintenance y'ikibuga kubera ko nabo n'abatoza bazaza kudufasha bagomba kutugira n'inama mu bundi buryo twabikora maintenance ariko bizakorwa ariko hari n'imishinga itandukanye FIFA ifite yo kuba y'ubwami atandukanye nabyo kwenda ari gufata umwanya akabisobanura bizafasha muri kiriya kibuga nanone dufite muri rusange